Ese umwanzuro witwa Alice yaba yafashe yaba ari wo? Ese wowe uremeranya na Alice ku mwanzuro yafashe kubwo kubwira papa we ntamwumve? Reka turebe ukuntu byari bimeze ejo. Ukuntu byari bimeze, twabonye uwitwa Lucky aza kureba Alice ngo arebe ikibazo gihari. Alice aramusobanurira byose, amusobanurira ukuntu papa we amusohoranye na chéri we Cedric, amubwira yuko papa we afite umujinya kubera ko Shalom ashobora kuba yaramusizemo politike ihambaye, anazi yuko Shalom urupfu rwe rushobora kuba aribo barugizemo uruhare. Ariko amubwira yuko ubu ngubu agiye kugenda abyitaho nta kibazo, ariko amusaba yuko ashobora kuba yamuba hafi kugira ngo papa we atazakora ikintu kitari cyiza. Aho ngaho twarahavuye, tuhita twibonera uwitwa Gihozo ari kumwe na Tricia, arimo kumubwira amakuru y'ahantu avuye. Arangira aramubwira ati: "Nkufitiye inkuru." Undi ati: "Se ni iyihe nkuru?" Undi aramubwira ati: "Ejo bundi," ati, "nabonye papa arimo gutonganya uwitwa Cedric na Alice." Yabivuze nyine ashyiramo ibikabyo, mwabyumvishe, kandi murabizi ko atari ahari, ariko ibyo ni amagambo nyine y'uwitwa Gihozo, ibyo ntabwo twabitindaho. Yarimo kumubwira uburyo n'ubundi papa wabo atari umuntu mwiza nyine, atari umuntu mwiza nyine, yasohoye uwitwa Cedric na Alice mu nzu. Aho ngaho rero twaravuye, turangije twizira kuri bya birara. Bya birara rero byari byarakaye, birimo kubwira uwitwa Ariya yuko yabyohereje ahantu ariko basanga abashinzwe umutekano. Ubwo murabyibuka ko bari ku gipangu barindiriye uwitwa Alice, ariko Alice akaza kurebwa n'uwitwa nde? N'uwitwa Lucky. Rero birangira umugambi wabo udaciyemo. Arangije avuga ati: "Rero mugende mwihisheho gatoya, ndaza kongera mbahe indi gahunda." Aho ngaho twavuye naho tuhita twizira kuri Tricia, tuhita twizira kuri Gihozo. Gihozo arimo kubwira nawe amakuru uwitwa Dani, arimo kumubwira amakuru ye yose, arimo kumubwira amakuru y'ukuntu mu cyaro byari bimeze. Amubwira ati: "Hari ubutumwa mama yampaye ngomba kuguhereza, rero reka mbuguhe." Arangije amubwira ibintu byinshi nyine by'umubyeyi yaba yabwiye umwana we. Na Gihozo murabizi ko ashyiramo utuntu nyine twe, ariko nyine yari amagambo meza umubyeyi ashobora kubwira umwana we, nubwo Gihozo yaba yayahimbye, ariko yari amagambo meza y'ihumure. Aho ngaho rero twahavuye, turangije twita twibonera uwitwa Alice ndetse na Gihozo ndetse na Dani. Alice arimo kumubwira ati: "Rero njyewe nafashe umwanzuro udakuka wo kubwiza papa wanjye ukuri, nkamubwira urukundo rwanjye na Cedric, akabyemera cyangwa akabyanga." Abandi baramubwira ati: "Nyamara ashaka kwishumuriraho umuriro." Muri make nta kintu bamufashaga, kuko numvaga umwanzuro witwa Alice afashe ari wo nyawo, kuko nawe yavuze ati: "Se ninamubwira, uyu mukino uzarangira ryari? Ibi ngibi byose bizarangira ryari ninabimubwira?" Niyo mpamvu yafashe umwanzuro, ntiyumva uwitwa Gihozo na Dani kuko bari barimo kumuca intege, arangije arabihorera. Twaje rero kubona n'uwitwa Lucky ibintu bye bigenda neza, kuko yabwiye uwitwa Tricia, aramubwira ati: "Rero Tricia, maze igihe kinini mfite urukundo, maze igihe kinini nkufitiye urukundo rwose, iki nicyo gihe ngo ngombe nkubwire akandi ku mutima, ndagukunda." Undi aramubwira ati: "Rero wikirwa wirushya, n'ubundi nanjye ndagukunda." Ntabwo rwose byabaye byasaga nk'uworosora wabyukaga. Rero twaje kubona uwitwa Tricia n'ubundi akubitana na papa we, nako akubitana na Cedric. Cedric amubwira ati: "Ariko Lucky yaravuye hano gukora iki?" Undi aramubwira ati: "Yari yaje kugira ngo mushimire," ibintu nk'ibyo. Arangira aramubwira ati: "Ariko biba bigaragara ko harimo akantu." Ati: "Kandi mugomba gukundana. Ikibi nuko mwabishyize mwabizana mu kazi, ariko gukundana kwanyu rwose ndabishyigikiye, nzanabatwerera nambara agakote." Ibyo mwabibonye ko uwitwa Cedric ari umwana mwiza, byo nta ribi, ntabwo twabishidikanyaho. Twaje kubona rero uwitwa Papa Alice, nyuma mbere y'uburakari afite, ahamagara Mama Alice, aramubwira ati: "Njyewe aba uru rubyaro rwose rumaze kundembya." Ati: "Rumaze kundembya pe." Ati: "Ahubwo njyewe namaze kubona ibyo Shamu yambwiye, nkurikirana n'iperereza ryanjye, mbona ibyo yavuze ari ukuri, bifite ishingiro." Ariko nyamara turabizi ko agikomeza kwibeshya, yibeshya. Aho rero twavuye, turangije tuza twibonera uwitwa Alice rero yaje ahita amusanga kuri telefone. Arangije aramubwira ati: "Rero papa, ndagushaka, hari ikintu nshaka kukubwira." Kuko yamaze kumubaza ati: "Ese icyo cyayi ko ari njye wagitetse, urumva kimeze gite?" Undi aramubwira ati: "Kirabishye," kubera ko arakaye. Aramubwira ati: "Papa rero ndagushaka, ndagira ngo nkubwize ukuri kose." Undi aramubwira ati: "Ngaho mbwira." Ati: "Ndagira ngo nkubwire yuko uriya muhungu Cedric, ibyo urimo kumutekerezaho arengana, ararengana pe." Ntabwo gusa, ariko Alice ko icyo atavuze ko uwitwa Shalom yigeze kumushimutaho kugira ngo atware kampani y'abandi, ariko ndatekereza yuko na Papa Alice atari gupfa kubyemera. Gusa no yari arimo kumubwira ati, yarimo kurengera nyine chéri we, arimo kumubwira ati: "Cedric nta kintu kibi yigeze akora habe na kimwe." Undi arangije aramubwira ati, yanga kumwumva, ahubwo aramubwira ati: "Rero wowe nzakwiyicira." Ati: "Wowe nzakwiyicira, ubyumve, ubishyire mu mutwe, ko aho kugira ngo ujye gukundana n'uriya mwicanyi akwice, yice umwana wanjye, njye nzakwicira nirege." Bisa nkaho nyine atumvaga nyine ibyo Alice arimo kumubwira. Alice arangije aramubwira ati: "Rero wari uzi n'ikindi?" Ati: "Niba udashaka kunyumva, ukaba udashaka kunyumva, ngenda ngira ngo mubwire kano kantu gashyire mu matwi: uriya muhungu ndamukunda, kandi nta nubwo neze kumureka. Ibyo ngibyo bishyire mu matwi." Nyine nk'umukobwa ukuze agomba gufata umwanzuro we, kuko nta muntu uba ugomba kuguhitiramo gukunda n'udakunda. Alice rero niwe yafashe umwanzuro, yahise aza kureba uwitwa Cedric, aramubwira ati, aramanza aramubwira ati: "Ese chéri wanjye, ko uje n'igihunga?" Undi aramubwira ati: "Cedric, ndagira ngo nkubaze, urankunda?" Undi aramubwira ati: "Chéri wanjye, ndagukunda rwose n'umutima wanjye wose, kandi nawe urabizi." Ati: "Rero ndagira ngo nkubwire akantu, ndagira ngo untere inda." Muri make ni kumubwira ati: "Nuntera inda avuga ngo ko mfite inda yawe, n'ubundi nta mahitamo yandi bazaba bafite. Nkeneye ko untera inda, ubundi njye nawe tukabana." Nibyo bishatse gusobanura, kuko inzira y'amahoro yaranze, inzira y'amahoro yaranze, kandi undi mwana akeneye kubana n'undi, ubukwe bukajya imbere. Ciao ciao, mugozi mwiza, mugire ibihe byiza, naho ubutaha duhura n'izindi. Ciao ciao, mukomeze kugira ibihe byiza.